Yes, twihuse cyane reka turebere hamwe rero nk'uko bisanzwe amakuru abari haravugwa hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye by'u Rwanda ndetse no mu karere muri rusange. Reka tuze kurebera hamwe amakuru agiye atandukanye abariho agezweho nyine mu masanka ya ngaya. Ndaza kukubwira ko umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda ari mukuru arinde yatangaje ko igisirikare cyarwo RDF gifite ibikoresho by'ikoranabuhanga bizwi nka za radari byarufasha gutahura no guhanura ibi sasu byaturuka muri Republika iharanira demokarasi ya Congo. Ndaje tubirebere hamwe kuvire imuzini muzingo na magambo akomeye cyane umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda yatangaje byose tugiye kuba tubiva imuzini muzingo ibyizi radari tubirebere hamwe. Nanone kandi mare mukuru arinda yamaze gutangaza ko ngipeti ntabwo ari ryo rirasa. Mukuru arinda rero asobanura ko generali muganga atazamuwe mu ntera kubera Republika iharanira demokarasi ya Congo. Na magambo akomeye yatangaje byose tugiye kurebera hamwe. Ndakubwira ko kandi byinshi bijye bitandukanye ku makuru y'umutekano wo muri Republika ya Demokarasi ya Congo. Intambara imaze igihe kitari gitoya. Reka tuze mu nkuru yacu mu buryo burambuye nkubwira ko mukuru arinda yatangaje ko u Rwanda rufite radari zarufasha guhanura ibisasu byaturuka muri Republika ya Demokarasi ya Congo. Na magambo yavuze aganisha kuri perezida wa Republika ya Demokarasi ya Congo Felix Antoine Tshisekedi di Chilombo uherutse gutangaza ko igisirikare cy'igihugu cye cya FARDC ifite ubushobozi bwo kurasa ikigari bidasabye ko kibanza kwinjira ku butaka bw'u Rwanda. Ndakubwira ko kandi Tshisekedi tariki ya 18 ukuboza 2023 ubwo yasozaga ibikorwa byo kwiyamamaza yabwiye abanyekongo ati nimugire ubwoba igisirikare cyacu ubu gishobora kurasa Kigali kiri igoma. Ati Kagame ntabwo azarara mu nzu ye azajya kurara mu ishyamba akinishe abandi nta kine na fatosh beton. Ubwo nyine nibyabisa nizandege zirasa ibisasu biremereye. Mukuru arinda mu kiganiro yagiriye ku muyoboro wa YouTube wa mama rwa Gasabo yabajijwe niba u Rwanda rwiteguye mu gihe Tshisekedi yashyira mu bikorwa intambara yateguje asubiza ko rufite ibikoresho birimo radari zarufasha gutahura no guhanura ibisasu. Yabajije umunyamakuru ati nta masasu se ahanura ayandi hari amasasu ahanura ayandi ari nacyo yagenewe ubwo urumva ko isasu rya vigoma nta radari se ziba hano aturumva ko nta sasu rya vigoma ati se urumva nta radari se ziba hano ati nta byuma bishinzwe gucunga ikirere cy'u Rwanda ngo birebe niba nta ndege yinjiramo cyangwa ikindi kintu cyose kinjiyemo kidafite uburenganzira ati birahari. Niko yahise amusubiza. Yakomeje asobanura ko abashinzwe umutekano bafite byose bibafasha kurinda igihugu. Magambo yageze ati u Rwanda rufite ibikoresho bikenewe ibyo ari byo byose bituma abasirikare b'iki gihugu bituma nyine abashinzwe umutekano w'iki gihugu babasha kuzuza inshingano zabo. Ati ntabwo ari ngombwa kurondora ibyo bafite ariko muri rusange igikoresho cyose bakeneye cyatuma barinda umutekano w'igihugu baragifite. Mu bikoresho bihambaye leta ya Republika ya Demokarasi ya Congo ivuga ko ifite harimo drone zirasa misile noya. Mukuru arinda yasobanuye ko leta y'u Rwanda itabura nk'izi zo kuyifasha mu gihe cy'intambara kandi ifite n'izikwirakwiza amaraso hirya no hino. Mukuru arinda yasabye abanyarwanda kudakangwa n'amagambo ashoza intambara ya Tshisekedi n'abandi bayobozi bo muri Republika ya Demokarasi ya Congo abizeza ko RDF ifite ubushobozi bwo kubarindira umutekano. Niko yaje kuba abitangaza ubwo yari ku muyoboro wa YouTube wa mama rwa Gasabo nyine nk'ibisanzwe. Nako kandi umuvugizi wungirije wa guverinoma tukimuriho are mukuru arinda yatangaje ko
ibibazo biri hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo atarebyo byatumye Perezida Paul Kagame ngo azamura mu ntera umugaba mukuru General Mubaraka Muganga wari ufite ipeti rya Lieutenant General General Mubaraka Muganga yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na karindwi yagizwe umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda kuwa gatanu Kamena 2023 icyo gihe yari afite ipeti rya Lieutenant General Perezida Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yamuzamuye mu ntera tariki ya 20 ukuboza 2023 amuha ipeti rya nyuma mu gisirikare cy'u Rwanda hari hashize umunsi umwe azamuye abandi barenga ibihumbi icumi guhera ku ipeti rya private kugeza kurya brigadier general ni izamurwa mu ntera rikurikiranye n'amagambo ya perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Felix Antoine Tshisekedi di Chilombo amaze iminsi avuga ku Rwanda ko azarushozaho intambara mu kiganiro na shene ya YouTube yitwa Mama Rwagasabo mukuru arinda yabajijwe niba uku kuzamurwa mu ntera kutagamije kwitegura Repubulika ya Demokarasi ya Congo undi asubiza ko atari ko biri mu magambo yageze ati none se ipeti rya general niryo rirasa harasa Mubaraka kandi ntabwo ari ipeti ryongera morali ntabwo ari ipeti ryongera morali kuko aka kazi hari kandi yigeze akora ni iyo nshingano ye wenda ni nabyo akunda wenda ni nabyo akunda wamugira generali wamugira koloneli icyo ashyize imbere ni ako kazi we yahisemo wenda anakunda ni byinshi byakomeje kugenda bitangazwa na are mukurarinda rwose nanone kandi yakomeje kugenda avuga ko yanakwitangira ibindi byose biza ari inyongera nyine avuga kuri Mubaraka Muganga umuvugizi wungirije wa guverinoma yatangaje ko General Muganga yazamuwe mu ntera kubera ko igihe cyari kigeze kandi ko ari igikorwa gisanzwe ku musirikare magambo yagize ati uyu munsi rero kuba igihe wenda cyari kigeze cyuko aba generali wuzuye bigahurirana nuko hari ikibazo cy'umutekano hagati y'ibihugu byombi Perezida wa Repubulika azamuye abasirikare bangahe mu myaka itanu iyo igihe kigeze azamura abasirikare mubanda kubyira ko kandi mu bandi basirikare bakuru baherutse guhabwa ipeti harimo abahawe irya brigadier general nka Denis Ruta asanzwe uyu nguyu nyine asanzwe ari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'imyitozo cya Gabiro kiri mu ntara y'Iburasirazuba ndakubwira ko kandi undi brigadier general Ephrem Rurangwa usanzwe ari umuyobozi w'ibitaro bya gisirikare bya Kanombe umwanya yagiyeho muri mata 2020 undi ni brigadier general John Baptiste Ngiruwonsanga usanzwe ari umuyobozi w'ikigo cya gisirikare cya Kanombe brigadier general Vincent we asanzwe ari umuyobozi wa divizio ya kane y'ingabo z'u Rwanda ikorera mu ntara y'Amajyepfo undi ni brigadier general Muhizi Theodomer ushinzwe ibikorwa by'urugamba by'ingabo z'u Rwanda ziri muri Mozambique ni gutyo bimeze ari mukurarinda yatangarije byinshi kuri uyu muyoboro nyine wa YouTube wa Mama Rwagasabo gusa yavuze ko rwose u Rwanda rufite ibikoresho byose bihagije nyine byabafasha kuba bakwirwanaho ngayo nguko rero nyemerera tuze kuba dusureza ahangaha twe turaza kugaruka n'andi makuru ari buze kubagezweho mu kandi kanya kari imbere nta kindi tugusaba no gukanda subscribe ubundi tugakomeza kwibanira umunsi kundi turabashimiye cyane.